Bafana rero, baba ba Rayon Sport, baba ba APR, nk'uko ndi kumwe na Nyiragasazi, mwabonye ko twiyunze, twahujwe n'igihumyo. Ni ukuvuga ngo rero dushishikarire kwirira igihumyo, nta mutima mubi, baba ba APR, baba bare, baba bakiyovu, baba mukura, baba banuze simbizi na baba ndi bawe, urumva ugakangurira n'abafana bagenzi bawe Nk'uko ejo nzajya kugira mu ngo tugire ubuzima bwiza. Nk'uko ejo nzajya mu Bugesera, najya mbwira Abanyabugesera bose yuko igihumyo ari indyo yuzuye, uyu nawe akazajya, uyu nawe Nanjye akazajya nkazajya ndya igihumyo, bivuge neza. Uyu nawe akazajya Uzi ko arya igihumyo. nanakwakiriye iwanjye, nkakwakiriza igihumyo, so mbisa biryoshye. Reba, numvise biryoshye cyane. Ugakangurira bagenzi bawe, tukarya igihumyo, tukagira ubuzima bwiza, amaraso agatembera mu mubiri, tukajya tujya kuri match, tukavuza vuvuzera tumeze neza kubera igihumyo. Nibinaba ngombwa tuzajya tubishyira muri take away, tugende haba hanze y'igihugu, haba mu ntara hose, dushwanyaguza. Nk'uko nanjye marayika yanyakiriye ngaburiye igihumyo, niyo mpamvu ndi kumva mfite imbaraga muri njyewe n'abana Arasoma banjye bose hano, ngomba kubagaburira ibintu igihumyo. byose bimeze. Basomye hano barebe ko ibintu byose bimeze neza. Ariyo mpamvu nanjye abana banjye ngomba kubagaburira igihumyo, bakazana amanota meza ku mashuri, bakagira ubwenge mu mutwe, bakagira amaso asa neza, bakagira umubiri unyerera ku maso. Ibyo ni byo byiza cyane twifuriza abaturarwanda bose muri rusange. Igihumyo oye, igihumyo oye! Igihumyo cy'u Rwanda, gihumyo we! Igihumyo gifite ubuzima bwiza. Gihumyo we! Igihumyo turakirya. Gihumyo we! Igihumyo kiraryoha. Gihumyo we, ngo ni abana b'u Rwanda. Bakirye bose, barye. Gihumyo cy'igihugu Rwanda, gihumyo, gihumyo! Igihumyo we! Igihumyo cy'u Rwanda, gihumyo we! Development Abana b'u Network. Rwanda.